Nanone Yesu nashimiwe ne data dusangiye ibyiringiro by'umuzuko tukiri mu bice bine muri Rusi twarabibonye ko wa mucunguzi wa mbere ariwe mategeko yananiwe gucungura ibyana byaremere kingacungure na Rusi amugira umugore we yaravuze ngo ntibyakwemera abiha umucunguzi wa kabiri Adamu wa kabiri ariwe Kristo Yesu. Noneho rero yurebye ngo uwo mucunguzi abwira Bowazi ati uyiguri akweturi inkweto, no kuvuga ngo inkweto muze ko ari ubutumwa bwiza, aravuga ati genda uvuge ubutumwa, genda mbese ubwira abanyamahanga ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu ubona ubutumwa bwiza bwaraje buhinduka ubwacu, turabwakira turabwumva ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana n'ubukunda Imana yakunze abari mu isi muri make akweturi inkweto. Hanyuma ngo Bowazi abwira abakuru n'aba abantu bose ati mbatanzeho abagabo uyu munsi yuko nguze ibyari Meleki byose n'ibyari bya Kiriyoni na Mahoroni biguze na Nawomi. Noneho rero yurebye ku wa cumi haravuga ngo kandi na Rusi umumu wabo kazi wari muka Mahoroni ndamuguze ngo abe umugore wanjye kugira ngo nshikure nyakwigendera uwo ngo izabe gakondo ye, izina rya nyakwigendera rye kuzima muri bene wabo no mu marembo. Ariko iboke yuko Rusi ni umumowabu ariko ufite umutima utameze nka Orupa, ni ukuvuga ngo uri mu banyamahanga. Hari mu byiciro bibiri, hari abanyamahanga bakiriye Kristo n'abamwanzi. Urabona ko Rusi rero we yari yaramaze kwatura, kandi mu nyigisho tugira muzi ko twamaze kubona ko kwizera ibyo wizeye ugomba kubyatura. Rusi yabanje kwatura aravuga ngo Imana yawe nizaba Imana yanjye, ubwo kugabuza ubwoko bwanjye nzaba mu gituro uzahambwa aho uzahambwa. Ashakubwira rero abantu b'Imana ko dukwiye kutagira isoni zo kwatura ko dukunda Yesu, ko dukwiye kubivuga ko tumukunda, uduseka akaduseka, udushimye ry'akazi duca, ariko dukwiye kwatura tukavuga ngo dukunda Yesu, na Yesu tukabivuga gutyo tutanamuzi tutanamubonye. Rusi yakunze Abayuda, abantu b'i Betelehemu atanabazi, akunda igituro cy'aba atanakize, arimo avuga umuzuko, avuga ubwoko, arimo avuga ukuntu tuhindutse abana b'Imana. None urabona ko uyu Bowazi nawe yamukunze, yumvise ngo ubuhamya bamubwiye. Mpamvu Yesu yavuze ngo uzagira isoni zo kumpamya imbere y'abantu, nanjye nzagira isoni zo kumuhamya imbere ya Data. Bijya bitera agahinda bikaba bibabaje Yesu ufitanye ubukwe n'itorero, kumva itorero ritashobora guhagarara ngo rihamye, itorero ngo rihamye ibyiringiro imbere y'ab'isi, biranababaza. Isi igishaka kutubwira ko nta gaciro dufite, ariko burya abantu b'Imana barahari. Ntidukwiye kugira ubwoba no kububa ku muntu agende yunamirije unugire imbere y'abantu bakomeye kuvuga kuri umukristo bikunanire, niba uri we koko, niba uri we koko utabihamye. Urabona ko Rusi yavuze ati njyewe ntunyinginge ugusiga. Ubukristo ni uguhamya ibyo wemera, ariko cyane cyane ukabihamirisha ingeso. Urabona rero ko aravuze ati ndamutwara abo umugore wanjye gabivugire bi mudugudu. Unuka abantu bari mu marembo n'abakuru baramusubiza bati turabaga bo guhamya ibyo uwo mugore uje mu nzi wawe witeka amuhwanye na Rasheli na Leya, abashinze bombi inzu ya Israheli, nawe uje werekana gukomera kwawe muri Efurata ubikirangirira i Betelehemu. Icyaduha urubyaro uwiteka azaguha kuri iyo nkumi rukazahwanya inzu yawe n'iya Peresi unuwo Tamari yabyaranye na Yuda. Muri make bari bwarwahanuza ukuri itorero rizamamara rigakomera. Mu by'ukuri itorero rifite niryo herezo nyuma y'itorero nta bindi tuzakomera na Yesu, nitumara abasinziriye bazutse, abizeye bakazuka, abandi bagakanguka. Ndakwibutsa yuko tuzamara na Kristo imyaka 7 mu kirere, tukamanuka tukajya kwima ingoma imyaka 1000, tukayobora Abisiraheli n'abandi bazaba bari mu isi icyo gihe. Ariko nkubwire ngo itorero rizimana na Kristo imyaka 1000. Ibi ni ibyiringiro bizima by'umuzuko. Ubundi abarokoreka kumenya ko inahangaha duhari nk'abantu bigendera dufite aho tujya, kandi iminsi tumara mu mubiri ni mike, iminsi tumara mu isi y'umuruho ni na mikeya. Muri byavuze ngo niki gituma turizwa n'ibyago biriho kandi by'igihe gito? Ibikuriza byose ni iby'akanya gato. Imbere yacu hari umunezero, imbere yacu hari ibyishimo.
hari umunezero Imana ibikitorero na Kristo umunezero urahari hari ibirori kandi byose bizagenda uko Imana bitekereje nkwibutse yuko rero ikintu kigituma ikibona no izuba rikaka n'ukwezi gukaka nuko itorero rigihari kandi mu minsi ya vuba itorero ryazamuka Imana iguha umugisha kwifurije kuzumvipanda I'm sorry.